Turi ku wa mbere tariki 22 z'ukwezi kwa karindwi y'umwaka 2024. Tukaba twinjiye muri studio za radio umwe tuhita tumanuka tureba mu karere k'iwa Kigali, tureba ku bintu bihagaze. Ese mu Rwanda bimeze gute? Ko turimo kugenda tubona umuntu bita Paul Kagame na sisteme yiwe bakomeje kugenda bibasira umuntu bita Paul Sesabagina, umuntu bita Ingabire Victoire, umuntu bita Diane Rwigara. Ese ko Paul Kagame yatsinze na 99%, ni iki kirimo kumwotsa bigaragara ko umugabo ari ku cyokezo? Ni iki kirimo gutuma agomeza gutuma bariya basenateri ivode ngo bakomeze kugumya kubwira rubanda ko ngo umuntu bita Paul Sesabagina cyangwa umuntu bita Diane Rwigara cyangwa umuntu bita Victoire Ingabire ngo badashobora kuyobora abanyarwanda ngo bitakunda? Ariko ibi byose tukaba tubona ko hari ikirimo gutuma umuntu bita Paul Kagame na 99% yihaye nta confidence bifitemo. Turaza kuza tubabwira impamvu, tunerekana n'uburyo nabo ubwabo barimo kubona ko iminsi iri imbere ibateganyirije byinshi. Turaza tureba muri Congo uko ibintu bihagaze. Abantu bakomeje wenda kugenda bacika intege bati ese Felix ko yatubwiye ibintu bya Mwendere Skymus byaze kugenda gute? Si bagive inzira hapo, ese ko mu kubinjana akabagiye kubagira ni butembo. Aha twagira tubabwira ko intambara uburyo ko guverinoma ya Congo irimo kugenda irwanamo, uburyo umuntu faciyemo kugenda irwanamo mu by'ukuri ari ku nyungu cyangwa ari en faveur ya FARDC, kubera ko mwita Paul Kagame ibi ntarimo n'ubwiyahuzi barimo gukora kugira ngo barebe ko bafata hanini hashoboka, kugira ngo barebe ko bari icyo kwempoza, kubera ko baramutse bafashe butembo cyangwa Goma bashobora kwempoza byibuze karumu gatoya k'ibiganiro. Ariko umuntu bita Faci na FARDC we bakaba baravuze bati ibyo ntabwo bizakunda, nta biganiro dufite. Agatanga ko twagenda tubona ariko mu mwaka gahenge katanzwe ko guhagarika imirwano hagati ya guverinoma y'u Rwanda n'iya Congo ntabwo bakivuge mu 2023. Amerika yari yasabye u Congo n'u Rwanda kuba bahagaritse bongereho ibindi by'umwe bibiri kugira ngo akomeze kubaho ku korodori humanitaire, aho bashobora kugeza ibiribwa cyangwa imiti ku mpunzi kwa bose barimo kugenda bahunga imirwano. Ariko mu by'ukuri bitatariko bimeze, tugenda tubona ko RDF iguma kugenda yinjira, tubona ko UPDF nyuma yo kubona ko Kirumba hari abita muri Kirumba ibintu bikomeje kugenda bimera nabi cyane, aho RDF 23 bakubiswa cyane bagumya gukubitwa mu minsi ishize. Tukaba tubona ko UPDF nayo isa n'iyagiye kuba yatanga umusada kuri RDF nk'uko byagenze hariya Kanyabayonga. Namuzi ko mu minsi 19 baharwaniye RDF yari yahakubitiwe yababariye cyane, UPDF niyo yaje kusa nitabara ihafatwa kuri buriya buryo. Ariko byose akaba harimo n'amastrategi, kubera ko ntabwo Kanyabayonga bayifashe kubera ko baharwaniye batsinze ingabo, ahubwo bashobora kuba barabaze inyungu zo kurwanira mu mujyi, kudefendera umujyi mo imbere, bagasanga hakwangirika byinshi cyane. No muri za strategi z'urugamba buriya hari n'igihe umwanzi umusigira ahantu ariko ukaba umukururiye mu gupandura ahantu hanini cyane atazashobora guproteja. Bikaba bigaragara ko ubwo RDF igenda ibona ko ibintu bikomeye cyane cyane kuri axe ya Masisi, bakomeje kugenda bagira perte nyinshi cyane, bagomba kugenda baruzinga ibice bimwe bimwe bari bafite. Ukabona ko igice cya axe ya Nyiragongo RDF 23 batinya kugikuramo mu operation, kubera ko babize yuko bishobora kwambuka biza no hakuno. Ibi byose ukabona ko mu gashushanyo bafite barimo gushaka n'abagenda bakebera begereza muri za Rubero ngo babe bagira muri za Ituri bihuze na za ADF. Wahanga ukaba wibaza uti ADF kuba vakirwanya Uganda
kandi Uganda ikaba iri mu izi ntambara. Ese byo bihagaze gute, cyane cyane ko tubizi ko muri ADF Kagame afitemo amaherema yoherejeyo baba Barundi n'Abanyarwanda. Ibi ni ibintu twebwe tuzi neza cyane, ku buryo ubona ko habaye mobilizasiyo zikomeye cyane situ muri kote ya za utembariya, aho urubyiruko rwavuze ruti Felix na FARDC muduhe training, muduhe imbunda turwanye aba basogosi, turwanye RDF 23 ndetse na ADF, ntabwo tuzategereza ngo babanze baze kudufatiraho icyuma. Ibi byose ukabona ko mu by'ukuri hagiye gutangira icyo twakwita ubukangurambaga bwa hose, aho urubyiruko rugomba guhaguruka rukafata ibintu mu ntoki badategereje FARDC cyangwa aka gahenge ya Amerika irimo gumya igenda isaba. Ariko ibi byose twakomeje kugenda tubireba, tukaba batarimo gukurikira iby'intambara babibwira yuko FARDC irimo kugenda itsindwa, ariko siko biri, kubera ko harimo hategurwa urugamba rukomeye cyane, kubera ko mwino minsi y'aka gahenge yose dukomeza kugenda tubona ko imbunda zikomeye cyane, zigezweho cyane, amayinite akomeye cyane akomeje kugenda yigirizwa mu mirongo y'urugamba hafi naho RDF ifite ibirindiro. Ibi byose muri Masisi niko bimeze, haba muri Rubero niko bimeze, ndetse haba no kuri Axe Kibumba, Axe Nyiragongo niko bimeze. Turimo tugera tubona aho wazalendo bagenda bashimashima ku birindiro bya M23 kugira ngo FARDC ihite nayo ibone umwanya wo kuza yegereza bya bibunda byose baguze, babyegereza hafi y'ibirindiro bya RDF. Hari nayo mpamvu mubona ko UPDF irimo kugenda yinjiramo, kubera ko ubona ko iminsi iri imbere imirwano irimo ari rurangiza. Twebwe turabizi neza, niyo mpamvu hari ibyo tutavugira hano, ariko amakuru dufite ni uko abasirikare bakenewe babyigiye barimo kugezwaho ibikoresho bikomeye bikenewe kuzakora urugamba rwa undi karundura. Kandi ibi byose noneho byageze naho na wazalendo ubwabo noneho bahawe na za burende na za mashari de komba. Ashobora kwibaza uti wazalendo se buriya bafitemo abantu nabo bazi kurashisha ibyo bikoresho bikomeye cyane? Ariko mu makuru tugenda tubona ni uko nabo bakomeza kugenda bakarishya, baturamo bamwe bakajya kubakarishya mu bijyanye n'ibikoresho bigezweho biba byageze ku rugamba. Hari abantu bakomeje kugenda bibaza bati ese FARDC ko rwose tubona igenda isanishaga gukurikiza ibyo Amerika isabye, se ni inkenge nkeya ni ibiki? Ariko tukabamenyesha ko umuntu bita Faci na komanduma yiwe bari muri gahunda zo kubanza kwegereza ibikoresho amayinite yose, byumvikana ko haba hakenewe n'abazabikoresha. Akaba ariyo mpamvu muri muvuma tugenda tubona mu by'ukuri Kagame warabizi na Museveni ko hagiye kuba urugamba karundura kandi ruzaba urwa nyuma. Ari nayo mpamvu mwakomeje kuri mwita Faci avuga ati njyewe iyi ntambara ndagira ngo tuzayikemure, tuyikemurire rimwe. Ibi byose turimo turagenda tubibona, amayinite yose haba muri FARDC harimo urongererwa amahugurwa, bakongererwa n'ibikoresho bikomeye. Hari byinshi byari bitarabagiraho baguze, hari muribuka ko batumijeho ibintu y'abamadege abazirambunda zikomeye cyane zigezweho, hari zari zitaraza ariko zatangiye kugira muri Congo, ndetse zatangiye no kwegerezwa amayinite. Ari nayo mpamvu turimo tureba mu hantu hari ibirindiro bikomeye hose, haba muri Masisi, haba muri Axe Nyiragongo, haba muri Rucuro cyangwa haba no muri hariya Rubero, turimo turanya tubona ko FARDC irimo kugenda yegereza ibirindiro bya RDF 26 UPDF begerezaho ibikoresho bikomeye cyane, bakahubaka n'amapozisiyo bigaragara ko bataje ari abazasubira inyuma, baje ari abazakora noneho offensive batari barigeze bakora. Bitwa kumiri kugenda tubibona aho wazalendo iyo barimo gushima bakataka ahantu bagakubita RDF, mu gihe RDF kirimo kukangarana yakangaranye, turimo tugenda tubona ko hari amayinite spesial n'ibikoresho bikomeye birimo bigenda bizanwa neza neza ku mirongo y'imbere y'amapozisiyo ya RDF 23. Ibi byose birimo birategura intambara zikomeye cyane. Hari abibwira ko aka gahenge kagiye gashyirwaho ari ku busa, ariko Abanyamerika babibona ko hari ibintu birimo bizanwa, hari ibikoresho birimo bizanwa, nubwo tubona ko Abanyamerika bakomeje gucana bakina ya diplomasi yabo, kuko ubwo bakomeje kugenda bigura intege mu kugurisha intwaro Congo. Umuntu bita Faci yahise atumiza intwaro ahantu bita muri za Turukiya, mu Burusiya n'Ubushinwa. Ibi byose ukabona ko Abanyamerika nubwo batabivuga ariko bibabangamiye, kuko barabizi neza ko mu ibyo byose bitumizwa biba bizishyurwa ya mabuye,
byerekana ko abanyamerika barimo baragenda uko Kagame agumya kugenda ateza umutekano muke na Museveni muri kariya karere, abanyamerika barimo baragenda baruzinga business cyangwa baruzinga amakontra amwe n'amwe, cyane cyane kuko mukomeze kubwira abanyamerika iti ibyo mushaka ko tuzakorana byose mubanze mu making sure ko umutekano mu burasirazuba bwa Congo buntu bita Paul Kagame avunyemo ingabo ze hariya. Ibi byose ariko ubona ko Congo mu by'ukuri ifite choix zigira kuri eshatu, aho batangiye gukoresha guerre economique ubutegetsi bwa Paul Kagame, bagakoresha guerre diplomatique ubutegetsi bwa Paul Kagame na guerre diplomatique, izo zose mu barazitsinda. Ariko ubona ko the same time Congo igumije no gushyira imbere intambara, kandi abatarimo kuyibona twabamenyesha ko nkurikije ku ma axe yose y'urugamba, nubwo RDF ikomeje kugenda yihamba kugira ngo berekane ko bagiye kure, aka kenshi babakubita kwa kagasozi bagapanuriya cyangwa bagahungira bagatabanyikira ku tundi dusozi, bikitwa ko badufasha mu by'ukuri ibyo twabonye birimo kubera Kirumba hariya, ntabwo n'udusozi turiho Zaranturu. Wazalendo ibintu barimo gukora, Wazalendo bari umwanda, Wazalendo nabo baminwemo yikoresho, ibi byose ndetse na SADC nayo ubwayo yagerewe ibikoresho n'ubushobozi Faridesoni ibisanzwe, turimo turatubona ko mu by'ukuri byayikoresho byose byaguzwe birimo byegereza igihe cyo kuzabitangizamo iyo ntambara. Iyo mpamvu n'Abanyamerika bo bazi biri muri Congo, Abanyamerika bazi ibikoresho Fides yibitseho, barabizi yuko ibyo Kagame arimo gukora muri Congo ateza umutekano muke Congo nayo ibishoboye, ariko Congo ikaba yarashyize imbere iriya ntwaro ya diplomasi ari nayo izaza gutsinda Paul Kagame, kuko ibi byose turimo tuvuga iyi ntambara igatangira Kongo nayo hari igihe bizagira ibyo barimo bakora bakaba batangira kubikora no ku gihugu cy'u Rwanda. Ibi ngibi abantu batarimo kubibona bakibeshya ko wenda ari intege nkeya za FARDC zafaci, baba bibeshya cyane, kuko Kagame ubwe nyirizina arabizi neza ko FARDC ibikoresho afite ashobora kuba ari Kisangani akarasa Kigali, arabizi neza ko ashobora kuba ari Lubumbashi akarasa Kigali, arabizi ko ashobora kuba ari Bukavu agapironi Kigali, arabizi neza ko yaba ari Goma agapironi Kigali. Ibi birimo biragenda bigaragara cyane, kuko Kongo ni nayo mpamvu Abanyamerika bakomeje kugenda bagumya gusa n'ababwira bati mureke twari uburyo tuza kuzikemuramo ikibazo cya Paul Kagame, ariko ibi byose tuza kuganira mu matora uko bigenda byerekana. Mbabwira ngo Abanyarwanda ubwo mutangire gutekereza ko insinzi irimo ihumura cyane, abatayibona bashobora gucika intege bakibwira ko umuntu bita Paul Kagame arimo kuwininga, ariko nakubwira ngo umuntu bita Paul Kagame ari ku cyokezo gikomeye cyane, aho arimo kumusaba gusakrifayinga cyangwa gutanga ibitambo abana bari muri ziriya ntambara zinakomeye cyane, cyane cyane ko Fides mubona yo yikomeje yo kugumya kubaka no kuyegereza ibikoresho Wazalendo bakomeje kuba bitrona hasi na RDF 23. Ashobora kwibaza uti niba Wazalendo aribo ba frena cyangwa bahagarika RDF 23 UPDF umunsi Fardes nayo yarekuriwe yahawe uburenganzira gukoresha bya bikoresho bikomeye, cyane cyane ko tubona ko n'abafatanyabikorwa bamaze iminsi mu mahugurwa akomeye, ari abatwara ziriya ndege za Sukhoi zose, ari abatwara abatekinisiye mu madrone, abatekinisiye muri ziriya chars de combat zamanutse tuzi ko ari nyinshi cyane ari amagana. Ibi byose barimo biregerezwa ku mirongo y'urugamba, barimo basuna bashaka kugira ngo bafate iriya Butembo, ariko Butembo ingiyi nayo irimo Fides iragenda izanamo ibikoresho bikomeye cyane, kandi noneho ntabwo bikiri nka mbere, barimo baraza begereza ibikoresho Fides miraza yubaka defense, yubaka ibirindiro hafi neza mu birindiro bya RDF 23 UPDF. Ariyo mpamvu mugumya mukurikire murebe uburyo Wazalendo barimo kugenda bataka ibirindiro bya RDF 23 UPDF, muraza kugenda musanga ko aho batatse bagasa naho badistabilije ingufu za RDF, murabona ko ako kanya igihe Wazalendo barimo barwana Fides yo irimo iraprofita ikaza kubaka ibirindiro bikomeye cyane, kandi bigaragara ko bazahatinda kuko barimo barubaka ibirindiro bikomeye, kandi birimo za mabrende zirimo bya bifaru n'ibiki byose n'abasirikare benshi cyane. Tubona ko Fides iri muri faze yo kuzatangiza urugamba, kandi nirutangiza nkeka ko abatarimo kubibona, abatarimo kubona uburyo Kigali ifite ikibazo, uburyo Kigali nubwo irimo ku niyo nsinzi ntayo barimo kwenjuringa, kubera ko bayibona ko ibiri hariya bitegurwa. Twe turimo turabireba turayikurikirana cyane, arashobora kuba bibeshya ngo Fades igize gute, ariko hari byinshi, kandi harimo na politiki ndende cyane
z'abanyamerika bo bagumya kwizeza ko umuntu bita Paul Kagame bazamushyira ku ruhande hatagombye kuba izo ntambara zikomeye, ariko umuntu utafashe akaba arimo kugera kuri ya nyirantarengwa aho yahaye abanyamerika izo chance zose, avuga ati ariko aho bizagera kutwe kute amahoro tuzayagarura kandi ku ngufu. Ibi byo tuma turabireba uburyo bya bikoresho byose byatumijwe birimo biza ku mirongo y'urugamba, kandi byo tukenya tubona uburyo na MONUSCO nagenda ibona ibikoresho birenzeho, ndetse na SADC ikomeje kugenda yongerwa ibikoresho n'ubushobozi. Ibi byose ni bituma tureba tukabona ko ari intambara zizaba zikomeye cyane. Abo mu gatsiko barabizi, igihe cyose muzayamubona UPDF yinjiye muri iriya side ya za Kanyabayonga za Cyumba berekeza za Rubero, mujye mumenya ko UPDF iyo bita RDF iba yasumbirijwe. Ibi ni ibintu twakomeje kwinda tureba. Kirumba nayo ikaba igiye kuba nka Kanyabayonga. Kirumba RDF imaze iminsi ihatakariza cyane, aho abazalendo bakomeje kugenda berekana ubuhanga bukomeye cyane n'imisozi ikurikiyeho, aho twabonye noneho ko wazalendo bakubise RDF 23 kugeza ubwo noneho na FARDC nayo ageze ikavuga iti aka gasuzuguro, nabo bagatangamo umusada ku buryo intambara z'ejo zatangiye mu masaha 9 zasize zihungabanyije ibirindiro bya RDF 23 UPDF. Aba ari intambara turimo kugenda tureba rero, wareba muri Masisi nawo ukareba Ruzabwiro hari ukuntu birimo bigenda biza, akaba ariwo mbabwira ngo iyi ntambara twategereje ntabwo twari twabona buriya amastrategi yose arimo agenda akoreshwa. Faci yarangije kuidentifya umwanzi UN aka kanya, nk'uko mubizi ino weekend yabaye busy cyane, aho telefone zavuye muri Security Council i New York bagahamagara i Kigali bati nyamuneka murimo murashyira igihugu cyanyu mu kaga, muvane ingabo zanyu hariya kuko ibigiye kuhaba byo wabo mwibeshyamo namwe bizabagiraho ingaruka. Ibi byose ariko ntabwo mu gatsiko bayivuga, ntabwo ashobora kubikubwira, ariko twebwe amakuru tugumya tubona ni uko telefone zirimo zisona i Kigali, kandi bose babwira bati mukomeze kunangira ibizakurikira muzabyirengera. Akaba ari ikibazo dukomeza kugenda rero tubona ko ari ikibazo gikomeye cyane, aho rwose mu buryo bugaragara bigaragara ko intambara zirimo zitegurwa kandi zizaba zikomeye cyane, aho tuvuga ngo nababwiye ngo buri mujenerali wese azagira intambara ya nyuma arwana, ariko ibi ngibi birimo biragenda bigaragara ko ari intambara izaba ikomeye cyane. Tukaba turuje kugaruka rero mu gice cya kabiri tureba impamvu Paul Kagame agomeje gushyira mu majwi, agomeje kugaragaza ubwoba atejwe n'umuntu bita Dr. Paul Sesabagina n'umuntu bita Ingabire Victoire ndetse na Diane Rwigara. Ibimo birigaragaza cyane, aho twibaza tuti ese umugabo ko yihaye 99 ubwoba no kugumya gushyira mu mutwe aba bantu batatu ni ukubera iki? Ariko turabizi ko hari amatelefone menshi cyane ava impande n'impande amubwira ati bwana Paul Kagame imyaka 33 ku butegetsi kugumya gutera Congo, ibi n'ibi byose bigomba guhagarara kandi harageze kugenda. Ariko we akaba akomeje kugenda avuga ati abanyarwanda barankunda banyoye 99, ariko ibi byose turagaruka tubibereka ko umugabo ari ku cyokezo. Naho mukanya banyarwanda, banyarwandakazi, tukaba tugarutse mu gice cya kabiri, aho tuje kugenda tuvuga tuti ese umuntu bita Paul Kagame ko mu matora yihaye 99 none ni iki kirimo kumutera kugumya guhamagara umuntu bita Evode n'abandi bose bafatanya nawe ngo bakomeze kugumya kwangisha abanyarwanda, kuko biriya biganiro birimo kunyura kuri Radio Rwanda nta kindi bigamije uretse kugumya kubwira abanyarwanda bati nyamuneka mugumya mwamagane ko umuntu bita Paul Rusesabagina taba perezida, umuntu bita Diane Rwigara taba perezida, umuntu bita Ingabire Victoire taba perezida. Akaba ari amazina ya batatu ubona ko akomeje guteza ikibazo gikomeye cyane Paul Kagame n'agatsiko bafatanyije, aho bibaza uti ko umunyagitugu yihaye 99 ikibazo kiri hehe. Ariko ibi byose hari ikintu bimwe bitwereka ko aba bagabo buriya butegetsi bwa Kigali hari byinshi mu buryo bwa diplomasi baba babwirwa, hari amatelefone menshi cyane ababahamagara, ibyo ari byose ubugabo ko twibuka bwo ko ubwo umuntu bita Blinken yazaga Kigali murabyibuka neza ko yaje yazamo n'ibintu bine gusaba Paul Kagame gufungura Paul Rusesabagina
gusaba umuntu bita Kagame kuva mu ngabo ze muri Congo, gusaba umuntu bita Paul Kagame gufungura imfungwa za politiki, gusaba umuntu bita Paul Kagame gufungura urubuga rwa politiki. Ibi byose rero igisubizo yabahaye ni 99. Ibi byose bikaba bigenda bigaragaza ko umuntu bita Paul Kagame n'ubutegetsi bwiwe buri kucyokezaho, ko rwose ubona ko bakataje umuntu bita Evode rwose niwe wabaye stari kuvugira ubutegetsi bwa biriya bifobagane bwa Kigali, aho akomeje kugenda harimo propaganda y'uburyo bari kwikorera kuri Radio Rwanda nta kindi bivuga, ni ukubwira abanyarwanda bati nyamuneka mukomeze mudufashe mwamagane bampatse ibihugu. Imiryango ikomeye ikomeje kugenda izamura iha kredi yemeza ko aba bantu mu by'ukuri nabo bakeneye kuba babona umwanya muri politiki nyarwanda. Kandi koko Paul Kagame ntacyo atavuze ati amahanga y'imaranso ngo Ingabire Victoire ari buba perezida, abandi mu kandi kanya ati Paul Rusesabagina bigaragara ko nta kindi barimo kumuteguramo. Ariko ibyo twavuga tuti ese kubera iki mwumva ko hariho umuntu bita Paul Kagame wenyine ari ugomba kuzayurwana mpaka apfuye? Ntabwo ari akarage, ntabwo ari umunani yasigiwe na Rutagambwa, kuko twese turabizi ko itegeko nshinga rivuga ko umunyarwanda wese afite uburenganzira bwo kuba yakwiyamamariza kuba umukuru w'igihugu. Ariko ukabona umuntu nka Evode senateri muzima akurayo ntabwo twamutindaho cyane, murabyibuka ko ariwe watwigishije ko agatsiko ari agatsiko ari agatsiko ari mafia yitwaje imbunda iyoboye Abanyarwanda, aho yavuga ati iby'amatora muzabeshya abandi njyewe ndabizi neza, ati umuntu mucakara adatoye sebuja yatora nde, ati umuntu agufasha kujwigiriza akagutsikamira mu ijosi akakwereka aho utora ubikora ku kanya, ariko byo twagiye tubibona akubona ko ari urimo gukoreshwa muri propaganda zo kugumya kubwira Abanyarwanda ko Kagame rwose abangamiwe n'uko isi yose ibihugu bikomeye imiryango ikomeye ikomeje kugenda imubwira uti ugomba kureka ba Paul Rusesabagina bakagira ijambo muri politiki nyarwanda, ukareka ba Ingabire Victoire, ukareka ba Idamange n'abandi bose bashaka kuba bagira uruhare mu buyobozi bw'igihugu cyangwa uruhare mu bikorerwa Abanyarwanda bose bakagira uburenganzira bungana. Umuntu wita porogaramu ukabona ko mu by'ukuri we asa naho yavuze ati ni njyewe njyenyine ndi ikimanuka, dore ko abasigaye bavuga ngo ni impanga ya Yesu, murabizi babigiye bayivuga. Ariko ibi byose akaba ari ikimwaro kubona umuntu yaba ku butegetsi imyaka 30 n'ishyaka rya FPR rikaba ridafite uwamusimbura, akaba ari byo tugira tubona ko ari ibintu bikomeye cyane. Kandi ibi byose ari byo ubona ko umuntu wita Paul Kagame ari mu mazi abira, nyuma yaho abari bagiye bamushyigikira ibintu bikomeye cyane. Urabona nko muri mu Bwongereza urabona ko bari bafatanyije za deal zabo yaboneragamo n'ayo mafaranga y'umwijima, ubona ko batsinzwe n'ishyaka ry'abakozi. Uyu mukabona muri Kenya na Ruto nayo wasaga n'ushaka kumufata mu mugongo, Ruto nawe aka kanya akaba arimo ahumekera mu kwaha nk'inkware. Ibi ukaba mubona muri Amerika naho umuntu bita Trump ashobora gutsinda aya matora, ntabwo bazi uko bizagenda kuko ni ibintu byigaragaza nyuma yaho umuntu bita Biden ubuzima butamwemereye gukomeza, we ya step in the down kuziyamamariza manda ikurikira, ari nabyo na Kagame yagumye kuba yarakoze. Kagame muri imyaka yashize mu mwuga ko yigeze kubura akazi za piyaringa hafi imyaka 2, aho yamaze nk'amezi 6 yo nta n'umuci ryera, tukongera kujya tumubona rimwe na rimwe kuri na Christophe Barore avuga aza kwigaragaza ngo atwereke ko akiriho. Ibi byose mu byukuri ntabwo yoboye ko umuntu ta Paul Kagame yari afite ibyo bibazo, ariko ntiyaba umuntu w'intwari cyangwa abe umuntu w'umugabo avuze ati ibyo aribyo byose nanjye ndabona amagara yanjye atameze neza, reka rwose mbwire abo mu ishyaka ryanjye bashaka undi waba uzankurira mu ngata mu matora ataha. Ariko umuntu wa Paul Kagame mu kwa gukunda ubutegetsi bwe akaba agiye kuzamera nk'umuntu bita Robert Mugabe, aho rwose avuga ati ngomba kuguma ku butegetsi mpaka apfuye, akazamera nka bariya ba Paul Biya basigaye batakimenya n'aho bari wamenye n'abo bari kumwe. Rero mwaje kuyibona ko umuntu wita Paul Kagame mu kwakira ngo bamufashije yahamagaye umuryango we, agahamagara umukobwa we ati Ange Ange, ati na Bertrand umugore wa Ange. Ibi bintu biratwereka umuntu Paul Kagame nawe ibirimo bimubaho bimeze neza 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 n'ibyabaye muri Biden muri ya debate yari arimo n'umuntu bita Trump, mwabonye ko nawe yadidimanza akajya buri ibyo avuga. Izi ni sinya z'abantu bafite ibibazo by'ubuzima. Ni nayo mpamvu mwabonye umuntu bita Paul Kagame yahamagaye urya muryango ati Ange Ange Ange,
ati Bertrand umugore wanje nabyo iyo umuntu atangiye kugira ibibazo byo gutondekanya amagambo aba afite ikibazo ariko abanyarwanda bari aho ngaho ni wowe ni wowe ni wowe ariko izi ni sinye zikwereka ko umugabo atakiri capable yo kuyobora igihugu ariko bakomeza ni bya bisambo bimuri iruhande bikomeza kurira ku izina Paul Kagame bikomeza bishaka gukipinga ya matenda bifite bibiramo aho mubona za amafaranga ingengo y'imari y'igihugu igenda irigiswa na biriya bifi binini bisaundinze Paul Kagame buriya bumva Paul Kagame nimukarengo ni Paul Kagame buriya mubona Paul Kagame ni blandi biriya bisambo bimukikije bigenda bikiturira za Nyarutarama zikiturira za Kibagabaga hariya zikiturira za hariya za Rebero byigwije byiza gihugu bikagabana za tenda bikagabana ibintu byose ku buryo amafaranga agenda aza muri ya mafami y'abantu bamwe azwi ujya igisenyi ugasanga umuntu ufite amafaranga afite icyapfana n'uyu afite mu Mutara afite icyapfana afite icyangugu ugasanga ufite icyapfana n'uyu afite Kigali n'uyu afite Kibungo abo bose ubona ko ni ya mafia imwe evoda yavugaga ati Kigali Rwanda iyobowe na mafia yitwaje imbunda ntimuzagire ikindi mubaza bese tuya tubereka ko mu by'ukuri ibintu bitameze neza aho muri iyi weekend ibintu byari bishyushye tuzi umukuru kwamewe yatubona ko amatelefone kuva ya declare kwa 99 akomeje kugenda ason Kigali bamubwira bati turagufatira aha ngaha wihaye 99 wanze gufungura ibyo twagusabye gufungura imfungwa za politike kureka abandi nabo bakagira uruhare mu butegetsi cyangwa mu guhanira kujya ku butegetsi bati noneho nikiruta ikindi ingabo zawe muri Congo uri muranga kuzivanamo kandi bizakurikiraho uzabyirengera ibi byose nibyo mubona ko ubwo Kagame bigenda bimutuna cyane umwami w'umwidishyi arimo agumya kugenda yoreza Evode ngo arusheho kwangisha abanyarwanda umuntu bita Dr Paul Rusesabagina umuntu bita Ingabire Victoire n'umuntu bita Diane Rwigara nimugire ngo ni kubusa ni ukubera iki gitutu gikomeje kushyirwa ku ngoma ya Paul Kagame kivanga na iby'imbere mu gihugu bijyanye na politike y'imbere mu gihugu ndetse n'ibibazo bindi biri mu karere aho umuntu wita Paul Kagame afatanyije n'uriya musaza nubwo bagenda byihishamo inyuma Museveni ko twese tubizi ko byose binyura hariya ku maboda ya Uganda bakomejwe nabo gusa naho bashaka gukina umukino wo kugira ngo barebe ko bafata igice kinini bempoze ibiganiro kongo ikaba yavuze ati ntago bizakunda ibi byose ariko tuyatubwira ko nyayo yabona akazi mutagumya gucika intege aho muri mu mashyaka yanyu aho muri mu masosiyete sivile yanyu mukomeze musunike kuko umunyagitugu we turabizi ko ari ku cyokezo iyi manda yari yihaye 99 ariko turabizi ko itazamugwa amahoro izi ntambara yazinjiyemo nibyo ngo nuwe ngo ntawazasaba uburenganzira ariko ibi bintu turabizi ko bitazamugwa amahoro ahubwo abanyarwanda nicyo kibazo na ziriya nkoma amashyi biriya bifobagane nibo kibazo diaspora baracecetse ariko ibi byose barabibona baraturamye ngo bategereje ko goma izafatwa butembe izafatwa ariko ibi byose twababwira ngo ni Kinshasa barahageze ese bavuyeyo bate ariko ikibazo gikomeye ni ukubona umuntu w'umugabo ashobora kubaka ashaka kubaka ubukungu bushingiye kuri turisme yarangiza agateza intambara abafite amahoteli angana kuriya ukubaka ibintu bishingiye kuri turisme ugafunga imipaka cyangwa uteza intambara mu Burundi cyangwa ukaziteza mwene umugabo mwabizi ko kaciyeho ntabwo byarangiye ariko byose biba bigihari nubwo bose ari ibisambo byiba muri Congo ntawe uyobewe ko umuntu bita Museveni aba ashaka gukontrolinga ibiva hariya n'umuntu bita Kagame nawe agashaka kuba agasambo nawe agashaka kwiba yishyira ariko ibyo tukaba tubizi neza ko birimo bigira mu iherezo nubwo barimo kunyura muri za kanari nyinshi cyane abadakurikira ibintu bya geopolitiki batabibona ariko nabamenyesha ko ruto nyuma yo kuva Washington DC bamwicaza mu ntebe Biden amwicaza mu ntebe umwaka yahavanye murabubona Ruto yagufatanya na Kagame ku bijyanye n'ikibazo cya Congo ibi murabibona murebe murimo kwa Ruto uriya muri ruzagira no kwa Museveni uriya muri ruzagira ni Kigali mu buryo umwe cyangwa ubundi biriya yishuka bw'abana bose arabagira intore ariko twamubwira ngo turabizi neza ko inzira irimo iharugwa kandi byanze bikunze izamugeza ku iherezo ry'ingoma yiwe yahisemo ubugizi bwa nabi yahisemo kwendereza yahisemo politike y'ubushwanyi n'amahanga kuko ntabwo bishoboka ko wakora business ku gihugu nk'u Rwanda kiri enclave ugashwana n'ibihugu muturanye warangiza ngo uri mu iterambere rihoraho ntabwo ibyo bishoboka cyane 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 ko tuzi ko hagiye gukurikiraho ibihano mu buryo umwe cyangwa ubundi mu gatsiko barabizi ahubwo tuba tubabwira duti
barabagabo muri FPR bariya bagabo ba Kagame bafite byinshi byo gutanga, bagatanze inda ya bukuru abanyarwanda bagahura bakishirana bakareba uburyo bakemura ikibazo kibangamiye abanyarwanda, ndetse ni nacyo kibangamiye akarere. Buri munsi nkunda kuvuga ko umuti w'ikibazo cy'akarere uzakemurirwa i Kigali, bitangiriye ku banyarwanda nyirizina. Ku kibazo cy'abanyarwanda gikemutse, n'akarere kazagira amahoro. Akuriya mugabo wiyise ko atazagirwa inama, nkeka ko igihe kimwe kigenda kimushirana ibimenyetso birahari, nk'uko Hitler byamugendekeye n'umuntu ya 1999, mukeke ko abikora abishaka. Ibi byose turabizi neza ko ari igitutu, nawe arimo kurwana no kutava ku butegetsi, cyane cyane ko abantu nka bariya bo babarirwa byinshi cyane, badashobora kwizera umuntu uwo ari we wese wabasimbura memu n'imbere muri FPR. Ibyo twatina tubiriya tubabwira buri munsi, niwe nkunda kubabwira nti buri mujenerali wese wa nyuma agira intambara ya nyuma arwana, yatsinda akaba marishali, yatsindwa agapfukamunwa barwanaga. Nkomeze mbwire bariya abasirikare, nkomeze mbwire bariya abajenerali, nkomeze mbwire bariya abasenateri, nkomeze mbwire bariya abadepite. Inyuma y'ibi byose dufitanye urubanza, Kagame na FPR, Kagame na bo bose bamusherishinga bagumya gushyigikira polisi z'ibibazo z'ubushwanyi n'amahanga. Twababwira ngo ni ikibazo cy'igihe, ariko nyuma y'ibi byose dufitanye urubanza. Murakoze rero, mwari kumwe nanjye François Mutuyimungu ku buyobozi bwa Radio Ubumwe. Nk'ibisanzwe ibiganiro bya Radio Ubumwe na Kadashira, kandi mujye mwibuka gukora subscribe, like and share, kandi mujye mwibuka gusiga na komanteri. Kandi mbabwira ngo banyarwanda, nyarwandakazi, cyane cyane muri diaspora, mucane ku maso, murebe kure, kuko choices mufata to utari araho muzahura n'abazababaza bati cya gihe baruri bicaga Kizito ukazunguza akadarapo ka FPR, bicaga Rwigara ukazunguza akadarapo ka FPR, bakica umuntu bita Ntwari William ukazunguza akadarapo ka FPR, bakica umuntu bita Bamucyo bakica abantu bita Bamakuza Benari mukagumya muzunguza udutambaro, bakica umuntu bita Rwabukamba mukazunguza udutambaro, bakica bariya bose twagiye tubona hari n'abatavugwa mukagumya muzunguza udutambaro, mukabona Kagame matwara ibya Rwigara, inganda, amahoteli byose asenya mukagumya muzunguza udutambaro ngo niwe, bagasenyera mirimo bakanamwica mukagumya muzunguza udutambaro ngo niwe, bagatwara imitungo yose ya Mporanyi, uriya wari ufite Sorasi, Kagame akayisimbuza Radiyenti, byose bagatwara mukagumya muzunguza intwezwa zuzunguza utambaro ngo niwe. Ibi byose nkeka ko abo bose bagumya gushyigikira polisizi z'ubushwanyi n'amahanga, polisizi zo gushinyiza Abanyarwanda. Twababwira ngo ni ikibazo cy'igihe, ibya Paul Kagame bizagira iherezo, kandi ntabwo ari kera. Barwanashyaka bakomorede ku rugamba muhagarare, y'ibihe bikomeye y'urugamba rugeze akomeye nibwo barugiye kurangira. Abatarimo kubibona nababwira ngo mukanguke, mumenye yuko urugamba rugeze haryoshye, kubera ko tubizi neza ko Mwetugu yatwiteguriye mu biturika, ariko twebwe tumunyuza mu nzira ya diplomasi, mu nzira muri gere mediatique, ariko aha hose yajyaga avuga ngo binyuze ngo ntacyo bizamutwara, ariko arimo arabibona neza ko ari ikibazo cy'igihe, iherezo ry'ubutegetsi bwiwe ririmo riramwegereza. Abo arimo arabibona ni uko agumya kujijisha Abanyarwanda ngo batamuvumbura. Murakoze. Dukeneye amahoro, dukeneye amahoro, dukeneye amahoro, dukeneye amahoro mu bantu, dukeneye amahoro muri Afurika, ku isi yose, dukeneye amahoro, dukeneye amahoro.